Ni ukwirwanaho, nta kundi. Kwirwanaho mu buhe buryo se? Bakishyiramo nahise numva apfuye. Nari nambaye silipa, zikuramo, ndamubwira bamufashe inkweto nyine. Hari ukuntu. Okay, twongeye kubasuhuza mwebwe mukurikiranye Umuseke TV. Umuseke TV uyu munsi ubafitiye ibintu byinshi, ibiganiro byiza, muzajya mugenda mubikurikira kuri YouTube channel yacu bayita Umuseke TV. Uyu munsi rero twasuye umukobwa bavuga ko uwo mukobwa azi kubyina. Mu kiganiro cyacu ubivugaho iki? Uwo mukobwa twamusuye, atubwira buryo ki yakunze kubyina kuva akiri umwana mutoya. Okay, twari tumaze kubabwira ko twasuye umukobwa bavuga ko azi kubyina cyane. Katumwegere tumubaze ibyo bamuvugaho, ese nibyo? Mu kiganiro cyacu abivugaho iki? Salama sister. Ntabwo. Amakuru se? Ni meza. Meze neza? Meze neza. Urakomeye cyane? Cyane. Amakuru y'iminsi? Ni meza. Tugusanze hano, wari urimo kuhakora iki? Nari ndimo ndarandura bino byatsi. Wari urimo kubagara. Ibi ngibi se babyita ngo iki? Aya ngaya ni amashu. Ni amashu. Ehe, meze neza ariko? Ni meza neza. Turabona wifunze, uri ku cyangwe wangu. Nta birenze nyine, ni ibintu biba bisanzwe. Ni ibintu biba Ni ibintu bisanzwe kubona umuntu wifunze nkawe ari mu butaka kabisa. Birashoboka, ariko iyo umuntu ari mu rugo aba agomba gukora isuku. Tuzi ko abantu baba bifunze nkamwe aba ari abantu nyine b'abajama, baba bibereye nk'ahantu ku muhanda runaka. Okay, akazi kose umuntu aba agomba kugakora nyine ngo urebe ko ubuzima bwakomeza. Kugira ngo uzabone umukobwa wifunze nkawe kabisa, uri mu mashu arimo ayabagara, ntabwo ari ibintu biba byoroshye. Birashoboka nyine, umuntu arabikora kugira ngo arebe ko ubuzima bwakomeza. None se bakwita nde? Amazina yawe, twaganiye cyane, amazina yawe bakwita nde nyirizina? Ndavuga yombi, ndavuga rimwe. Yombi bibaye byiza, ntari. Banyita Dushima Imana Safi. Dushima Imana Safi, ni Safi Madiba se? Ni Safi gusa. Ntabwo ari Safi Madiba? Ni Safi. Dushima Imana Safi. Okay, amakuru y'iminsi? Amakuru y'iminsi ni meza. Dushima Imana Safi, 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 Safi. Ubwo rero twagiye, none se hano dusanzwe urimo kubagara, usanzwe urimo kugira, ariko andi makuru twari dufite niko batubwiye ngo uri umukobwa uzi kubyina, nibyo se cyangwa barakubeshyera? Wowe bivugaho iki? Wapi, ntabwo bambesera, ndabikunda kandi ndabikora cyane. Uzi kubyina cyane? Yego. Nta kantu watwereka kagaragaza ko waba uzi kubyina, wenda ku buryo watubyiniraho tukareba ukuntu uzi kubyina? Ushaka mbyine mu buhe buryo? Imbyino zose wabyina, burya umubyinnyi mwiza injyana zose bashyiramo yayibyina ntari. Reka ngerageze mbyinire kuri ka gwaragwara gatoya. Ehe, Safi agiye kutubyinira kuri gwaragwara ho gatoya. Cameraman, ibi bintu uri kubibona neza? Ibintu byo kubyina nta muziki, ntabwo biba biri gucamo. Ntacyo gakubite. Turabona wa musitari wacu koko abizi. Nta birenze nyine, umuntu aragerageza. Safi, none se waba warigiye kubyina, cyangwa n'impano wavukanye, cyangwa ni ahantu ujya kubyiga, bimeze bite? Njye nta hantu nigeze mbyiga, ni ibintu bindimo. Mbese iyo numvishe umuziki mpita numva ko mbishoboye kubyina. Ese iyo wumvishe umuziki wumva ko ushoboye kubyina? Yego. Ese imbyino waba ukunda kurusha iyindi, njyana waba ukunda kurusha iyindi kubyina ni iyi? Injyana ntabwo nashingira kuri iyi gusa, indirimbo iyo nyikunze mpita numva uburyo nayibyinamo. Buriya nka gutya wenda bashizemo nka ya ndirimbo bita Kiramutuna ya Demuwari, buriya iriya wayibyina gute? Nyine nayibyina tu, ukuntu abakongomani babyina nabyo nayibyina tu. Ya ndirimbo yo bita Kiramutuna Demuwake, harya niko bayita? Injyana se ukunda kubyina ni iyi? Injyana? Injyana ukunda kubyina, hari injyana kuri iyi si, hari injyana nyinshi: hari injyana bita pop, hari injyana bita R&B, hari injyana bita gwaragwara, hari byinshi cyane nk'amazuke n'amagwa nkunze kubyina. N'ingwatira. Izo nkunze kubyina, zuke nayo iri mu bintu nkunda, n'imbyino y'amaso nayo ndayikunda. Ese Na za rwararwara ndagerageza. Za gwaragwara uragerageza. Ese wenda zuke uko bayibyina ari nk'abantu babiri, Safi waba ufite umusheri? Hafi, nta sheri. Kuki wakunze zuke nta musheri ufite? Binzamo nyine, iyo numvise nshaka kubyina. Nshaka nk'umutipe nyine tukirwanaho, nta kundi. Ukirwanaho mu buhe buryo sasa? Tukabyina nyine. Ukirwanaho n'uwo mutipe, mukabyina mwirwanaho se? Mm. Ah. Tukabyina, akaba nkoreye serivisi, njye nta chéri ntawe. Nta chéri ufite? Ese kubera icyo udashaka chéri, tubona uri umuntu ukeye umeze neza? Ah, ahubwo barasiteresa. Hmm? Umuhungu aragusiteresa, noneho ugasanga kukwicira igihe kandi nta gahunda. Safi aravuze ati abahungu barasiteresa, abahungu batesha umutwe. Cyane. Safi, hari umuhungu waba waraje kugutesha umutwe? Yego. Abasatera yaturutse he? Nyine hari ukuntu ubona umutipe mukajya mu rukundo, we gukina utazi ibintu arimo. We yaba Agutesha igihe kandi nta gahunda afite. Ntabwo aba yishakira se kuri bya bibora by'iriya hepfo? Nyine na abahungu benshi n'iki gihe basigaye babikunda. Hari uza abishaka n'uza atabishaka, ni ingeri nyinshi. Okay Safi, none nta hantu watubwiye ko nta hantu wigiye kubyina, nta n'ahantu wigeze ujya kubyina, wowe wabyiyumvishemo gutyo gusa. None impano ufite wumva uzayibyariza umusaruro hehe ukiri muri iki cyaro cy'inaha? Kandi tuzi ko abandi bajya mu mujyi, bakajya mu tubyiniro, bakagaragaza impano zabo, bamara kuzigaragaza nyuma yaho wenda bakajya banabyina no mu ndirimbo. Hari ahantu, hari indirimbo wigeze ubyinamo? Ah, ntayo, nta n'imwe. Nta n'ahantu wigeze ujya wenda mu gapati ngo mubyine, ubone abantu baravuze ati kweri kweri Safi azi kubyina? Ahantu nibuka ni hamwe n'aha hepfo ku Mukamira kuri Mijene. Ndabyibuka nyine ku ishuri hari kuwa gatanu, kumwe n'undi mukobwa w'inshuti yanjye witwaga Denise. Noneho tuhanyuze, kubera ko nakundaga ibintu by'umuziki, arambwira ati hariya hepfo hari ikirori. Ndavuga ati tube turetse kunyura iwanyu, tubanze tuhanyure. Turahagera, numvaga njyewe ntashaka kubyina muri ayo masaha. Barabyina, barabyina, hari abandi batipe bo ku Mukamira bari barimo kubyina. Barabyina we, barabyina, ndi kumva bitandimo. Noneho imvura iraguye, biba ngombwa ko binjira muri kijya gisare gihari. Bagezemo hari indirimbo ya Meddy yitwa Lose Control, bakishyiramo nahise numva apfuye. Nari nambaye silipa, zikuramo, ndamubwira we mfashe inkweto ubundi nkwereke uburyo batwika. Ndazamuka nkigera, twari turimo turi udukobwa tubiri mu bahungu bagera muri 30. Turabyina, sinzi ngo nabyinanye nande, si ntabwo nibuka, ariko uwo munsi natashye nishimye cyane. Ubundi urahatwika, harashya, urabyina koko. Cyane. Harashya. Cyane. Umwotsi waratumutse se cyangwa ni ivumbi ryatumutse? Aya, kubera ko ari kuri sima, ni umwotsi. Okay, sawa. Iki ni ikiganiro twakoranaga n'umubyinnyi wacu witwa Safi, ariko bavuga ko azi kubyina, ariko nubwo habaye ikibazo cyo kutagira umuziki, ariko ubutaha turabizi ko azatubyinira. Safi, babwire abakurikiye Umuseke TV bakore subscribe na share. Okay, abakurikiye Umuseke TV bakore subscribe, share, like, comment. Okay. Turabakunda Thanks. cyane.